None ahubwo uno mukobwa baraduhamagara n'umwe. Agahinda k'ibihekane rero nta n'umwe yamenyemo. Umbwira izo mpangano zazerekeza uriya musaza Gakwanda afite ibibazo, afite ibibazo. Twese ataba wowe. Nzajya mbyuka njya kubahigira mwangigira mwe nimurangiza None no kwigisha abana. Njye nahiga, uhiga, njye nahiga, njya nicaye. Ahiga ibikeri. Rubanda ntibakakoshe, rubanda birutakose. Okay, sasa rero reka nkubwire, tugiye ku gasantere. Urabizi ko tugusigiye imirimo ihagije, uraramuka utabanyitse ubwo bukuru ndabuvuna. Ahubwo ko ni nazi uze kumubwira iyi mirimo ayigufasha mugihe vuba vuba dusange yarangiye. Muyikubanganye, muyikubanganye, muyikubanganye. Yarangira murakubita. Sadadi, simubizi ni ukubikora nk'akazi. Umunwa urawushoboye. Hari umunsi utavuga ngo turasanga. Ngasanga biriya byombo biri gutuma ubuzizi, ndashwana nawe. Agira aka concept, hari umunsi wari wasanga bitogeje. Ziba, ndikubikubwira se ntabizi. Yewe, wumva mwana, ahubwo uhamagare na kone kuri telefone umubwire amaboko aza. Ntabwo- Sibyo? Ntari. Muri abanyoko, ntabwo mperuka kubashiramo inkubara. Dushobora no kuzana n'abashyitsi hano. Gusa papa, umuntu ungana nanjye baramukubita koko? Kubitwa n'inkuba. Warakuze, noneho urabona warakuze. None kutakuze no mu mutwe ngo ukure no mu bwenge. Nta kibazo, ndaza kumubwira mama. Ni byiza Uhamagara ntumfate se ko nakwatse, ko ibyo nakwatse warayampa, warabimpaye. Nakubwiye ngo uje tujyane Mbabarira. muri Wowe. salo, urabyanga. None se njya Eh? njyewe Ushobora nkohereza twajyana amafaranga? muri salo se umpe amafaranga nyine nijyane. Wajya uruka tukajyana se ko ari Waya, reka, reka. ukagukora nkaguha. Ariko ubona imyaka yanjye niyo bihuye. Ninde mukuru? Ni njyewe mukuru. Wumva ko tutagendana? Nujya nabi. Icyo ukeneye ni amafaranga, ukeneye Njye se amafaranga. singukunda? Oya, nese Kandi kuki wumva ugomba tutagendana kuyampa. kandi None se wumva kumpa ko ndi amafaranga ni ibyatari? mukuru? Ntabwo ari ibintu bya data. Kutaya amayesi urabona nsa nabi. Wajya uruka tukagendana. Oya, ntabwo nagendana na, oya mama, mama none ndamutse muye, ah ah, winkora mu mutwe, ndamutse muye, ah, nyiritonde, ndamutse muye na mama turi kumwe, ntabwo namucira. None ibyo bajya bigende gute? Uswe Uwa amafaranga ndakungana na ugende? papa. Uwa amafaranga Nta kibazo, ugende? ujye uyampa amafaranga. Njye nguha amafaranga none ntiduhure. Uyu kandi duhuye tuba duhura, ariko ahantu mama atamba abantu batazajya Oya, batubona. oya, oya. Iza tugendane duha umpe keya, niba ugiye gukoresha umusatsi tujyane. Okay, Sibyo sawa, byiza? ubwo Cyangwa se nanjye reka tunasange. Reka dutandukane aho nzikundane nabo muje imyaka nabo. Kubera iki? Ndamubwira tubikore vuba vuba, iyo turi babiri tubikora vuba. Tugiye ku gasantere. Niwe muhamagara ahubwo umubwire abanguke tugiye ugasane dushobora. Nitubiranduka tugasanga nta kintu mwakoze. Ntukatongera umwana cyane, uzaza witongera umwana. Queen naza umbwaye igufashe muyivurugute vuba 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 vuba. Nta kibazo. Tugende. Barinde. Base kokora imanganya kutasanzwe ubivuga se. None se Ucurangurira inkoko none uno munsi nshaka kurya ra. Urajya Ngo kunsohokana aho byagenze. Urajya inkoko se uri igisiga. Tujye kunywa urwagwa, tujye kunywa urwagwa. Ngo afite urubetezi ruryoshye we. Urwagwa kweri? Kwa Petero. Ndetse nanjye nanywa urwagwa. Shira wagiye wiza ureka. Oya, ntabwo uranywa urwagwa, ntacyo uranywa Genda urubetezi wabwire. ntacyo. Ariko byera. Agapirimusi nawe gahenda, nshuti yanjye. Shira wanjye nawe gahenze, tugende. Primus. Harimo inzagwa zingahe muri Primus? Mana yanjye, mbega urwagwa we! Inzagwa. Ntabwo nk'urwagwa ejo bundi narumwe runtera mu nda n'inzoka. Ndara Kuri tuwarete ntahacumbi. Wari gufata igicuncu hajya inyuma y'inzu. Igicuncu. Ariko nyine ntabwo nzongera kurunywa. Urwagwa. Nzazanywa akabyere basi kabe kamwe. Reka, reka, none se Kubera ubwo ko niba nakohereza amafaranga. Niba nkubwira ngo mpa amafaranga ukabyanga, uburyo bigende bite? Ese ubu njye ntabwo nakohereza amafaranga, ujye uzayafate cash mbaye ntafite kuri telefone. Ngenza mu rugo se? Jya uza no mu rugo nyine. Akareka utazanera inda. Mama wanjye se uzi ukuntu mfite mbabarira. Mama wawe. Reba, navuye mu rugo nta kintu na kimwe nkoze, masize murumuna Wari wawe. wagiye he? Kungeze utinze. None se ngezeho ninze Reba sinaje isaha n'amaguru. ungereyeho. Simve mu rugo none. Wabuze amafaranga ya moto se? Mbabarira. Utambwiye Kutayanyohereje. nkohereza amafaranga ya moto. None se ni ngombwa ngo nkohereze Icyo ubizi ko utayiteze tugiye se ngo uze guhura? nyishyure. Mva, yabaga bakigenda bazi. Ntawe nta imico itari Mbabarira. myiza. Ufite nta Mbabarira mama, ntabwo nzongera kubonana nawe rero. Kubera iki? Mu rugo ntabwo babikunda. Mu rugo Ndacyari baba bazi ko mutoya. twazanye se? Oya, ariko ugomba kunose ko umwaka amafaranga ntuyame. Njyewe amafaranga yanyaguha cash. Oya, yame rero, yame. Ushaka amafaranga angahe? Kwa ko kwa Petero bataruyera. Hari bambwiye ko ruryoshye pe. Ntacyo urapfa kumurubetiza, ntacyo. Ndakuguha agakomere, si ubwo ko yagize nabi. Oya, ntabwo ari ukwegera nabi. None Rega nta kintu nakwimeza, si ko nakurongoye ngo ukunze ngo ushaka yabiguhaye se abandi bakabiguha akakumva. Warabimaga tutarabana, noneho twabaniye warabibwiye. Erega buriya Bose ngo n'akaburushe. Ntabwo nakomeza. Ziriya nyama zo mu rugo nazihaye. Iyo umuyobozi ashaka ko bamutora, iyo bamaze kumutora ntabwo akomeza kwiyamamaza. Nabiguhaga ntarakucumuza izi, none yewe yewe yewe. Ariko ntabwo ngure basi n'akaburushete. Oya, tuzabipanga akaburushete, tuzabipanga. Ariko wari uzi ko umwana akeneye ikayi? Ariko ikayi niba ari muri vakansi, iyo kayi ni iya ryari? Vakansi ntabwo yaje. Uriya musarane gwaruze, dukina umuntu guvidurana ziriya ngurube bajya kubabwira ngo bazikukire. Nabivuze kandi imirimo Barazikukira? Barabikora. Na biriya byombo nabyo reka ni abakobwa ujya ubahana, ejo bundi bajya mu ngo zabo bakaba se zabandi abagabo barabuze. Bavuye he? Habuze ab'ibikorwa, naho ubundi abagabo barahari. Ngeze sindiho gaseko cyawe cyabibutse kwa mubonye. Igendera nawe uri mu bandi. Tuyigendere mugore mwiza, nakwirongoreye bari aho basamye, twarigiye njya nkubona nkabona ni mwiza mwa. Ndi mwiza nawe ubibona, wangura akaburusheti nibwo. Ariko urakuze iminsi sha, yewe yewe. Maze gusaza ariko. Iminsi sha. Ndashaje, reba. Ejo bundi Reba hari- Queen. Reba umva. Ejo bundi warambwiye ngo hari umugabo wakubwiye ngo uri mwiza, mpita ntekereza uwo ari we. Ninde? Nese ntekereza wa mugabo ugura ibyuma bishaje, ni ari umugabo. Erega ndacyari mwiza, ntabwo ndashaje. None se uzi ko nashaje? Ahubwo numfata nabi. Amafaranga 30,000 yo gusa. Yo gukora iki n'iki? Bagusukira angahe? 30. Watse nkakujyana bagusukira atari ayo ngayo? Basukira angahe? Wenda nka 20. Kuki se unkaturiza? Ese Nawe ibyo nta bagusuka si byo? Nta Njye nashaka diri kukujyana aho bagusuka n'ibyo utekereza n'ubundi. Nta diri kurimo nawe. Kubera iki? Ushaka amafaranga, wowe icyo uba ushaka ni amafaranga gusa, wumva ari ibintu byose ushaka uwo amafaranga ahwanye nabyo, si byo byiza? Ko mbikubwiye. Ngaho ibintu byiza nicyo wumva ushaka, nicyo uri gutekereza. Ushaka gukoresha izindi nzara. Aha. Gukoresha inzara bisaba angahe? Gukoresha inzara bisaba angahe? Gukoresha inzara bisaba, ese uri gutinya? Ese uri gutinya? Ceceka, dore umuntu wanjye na kwawe. Sinakubwiye ngo nibambara ntabwo ndi bubacire. Uriya ni mama wanjye na papa. Bariya ni mama na papa wawe. Bariya bari Abaturage batamba bari bagiye. Inzoga siza abato kabisa, aho leta yabizanye. Karibu karibu karibu. Oh, hafi bitese. Uraho neza? Muraho. Ni amahoro? Ni amahoro. Sha, bandaye ngo hano hari urwo ngo wataruye. Urwagwa se? Urwagwa gusa ngo ruryoshye kubi. Sha, rwashize pe. Washize. Bivuze? Washize, watinze. Yewe we. Washize mwana, kandi urabizi mba mfite urwagwa rumeze neza, ubu nta n'igishabiri maze wabona. N'ibikoco. Bakaba byose bakomuye. N'ibikoco wa. Mucoma yarangije akazi. Ndetse nta na burusheti zihari. Eh? Nta burusheti zihari. Bushete uretse gutanga komande. Ariko si Ariko wowe. nawe se yagira inama. Ntabwo twabivuga. Yagira hano washo. None se nta n'akabetezi? Reka da, uravuga mu itende se? Eh. Reka, nta kintu dufite. Mwabitanze. Uranywa byeri yiheze? Mwama kanone. Kanoresi. Opereza saka makeya se kandi. Kanoresi. Nyine saka makeya. Ariko ajya ugura umugore sha, utazamugurira mwana. Ntacyo nyine pa kumuha nose nabi. Jya umugurira batazamugurira kera sha. Nta kundi nyine mpaka kandi nyine njya nkunda kwinyweramo, hari akamwe nkujya nkunda kunywa. Ka kandi ka karikeri se? Ako karamumfasha cyane, kariya bararisa cyane. Mba ko nari gusoma ukuntu binameze mwa. Niko se? Mba nari gusoma. Umva kameze gute? Kugira ngo kware ikirenge kirimo karengetse cyane. Karengetse. Niko ariko washizemo akantu. Niko nyine kanoroheje kugira ngo batanyiba. Reka buriya ngo tunywe less, n'abazibasha kuzinywa tunywe less. Ni gake, ni mu rugero. Tunywe mu rugero. Bapompa kuri ako ngako. Tunywe mu rugero kubera ko wari kumenyereye se n'ubundi urwago, sibyo ko wenda rwamuboneje. Oya, kandi ariko nta kibazo. Ubundi se abanywaye iki? Wabanywaye kano nta kantu. Oya, Nta kibazo. abantu basaba icyo ushaka ntibakiguhaye. Nta kibazo. Yewe. Ariko se urabona badashoreza kuri jus? Rero mani ya kabiri witereka aho ngaho. Ariko si ubundi bite byawe? None se njyewe uranywa inzoga ihenze, njyewe akanoresi kamwe? Ugize amahirwe, urwagwa nturubonye, urubetezi nturubonye, wanyweye ako ngako agutwaye iki? Kamwe. Nyine kamare, wenda turaba turi kubicanganyukisha, wenda turebe ibyo aribyo, nibi biranduka turabirandukana nabyo. No, hari ikibazo ufite? None se wasiga ngo wenda? Abagore nabo se shahu ya abagore se shahu karima ntawe uko nguko nyine ngo ntaganyuzwe nako nta kundi. Oya, ariko se simfite inzoga? Inzoga ndazifite, kandi ntujya ubura amafaranga Ni make. iki se yabuze? Ntabwo rwose ubura amafaranga, dore hano ufite Ni ikesi. iki yabuze koko? Ibintu byose byuzuye. Oya, ni agasome gasome kakugere ku ntuza. Uyu mugore na murongo yimushaka mukunze, umutima gwanje gwageze kugwe biba amahwi. Bigwanamo. Byagwanyemo, urwanjye rwarabirandutse. Nubwo rurabiranduka, birabirandukana. Urashaka kunyara ko ndeba uri kwinyonga? Oya, urumva hari ukuntu mba ndi kumva nyine ngo None Chéri, none se ubwo amafaranga se ndayaguha? Tujye kuri banki, tujye kuri banki nguhe amafaranga. Mu ikarita nyifata. Ubu ese bakwemera njye tujye ku cyuma mpite nguha amafaranga? Urangura yo kugura n'akantu. Ibyo ushaka byose. Urangura nabikubwiye. n'akantu. Yego. Tugende. Ariko nawe rero nubwo ko ufite abana, abakobwa bawe bameze bate? Umutima wanjye urahagaze. Inzoga mukava ku bantu. Umutima wanjye urahagaze, ntabwo ntuje. Yewe sha, yewe ndavuga nti nyabuneka batuma kuvoma nabo. Abandi nawe warabyara. Nyine rumva. Urabona Queen ejo mu gitondo atazayizana. Ndi umubyeyi. Telefone none gusa Queen ni baramutse Telefone gusa bamubiranduye. ni yande mwana? Telefone gusa ni yande? Ntabwo ari iyanjye. Ya, ndikumva bivibura, ndikumva bivibura, ndikumva bivibura. Oya, kandi si iyanjye. Nese niyo iri kuvibura? Ntabwo ariko da. Tubona bari kuguhamagara. Iyi muntu murimo 200, iyi murimo 200 yako nzagamana igurisha usanga. Ni ukuvuga ngo rero nanjye mfite abana, ibaze Queen wanjye bamubiranduye muri uriya mukoki. Ubu ntukajya uvuga abakobwa b'abandi. Nigishika, ndi umubyeyi, ndi umubyeyi nigishika. Ariko ibyago Data Karima, ibyago byamugezeho nanjye byangeraho. Yego. Nizo mpungenge mba mfite. Nanjye mba nzifite, ntazobona yubatse muri cya cyuma yubatse ngo ni muri échographie, basanga atwite izi impanga. Inda ebyiri? Impanga. Inda ebyiri? Impanga. Uvuze Uzi ikintu inda ebyiri, impanga? Impanga. Uzi ikintu kibabaje? Ngo bamugiye hari bane imbumbe. Baramutimbagura, baramutimbagura. Yo, wifashe mu mugongo, ababyeyi imigongo iracika, twifata ku munwa. Ikibazo rero, uriya mwana nyine ko akiriye wese, buriya bizagenda bite kwe? Agahinda k'ibihekane rero nta n'umwe yamenyemo. Umwizo mpanga ahantu azaza arekeza, uriya musaza Gakwanda afite ibibazo. Afite ibibazo pe. Umwana we baramuhohoteye, bamuteye inda, ibyo bisuma byaratubabaje cyane. Ndababaye. Rero Gakwanda buriya ibibazo niyo bigiye kugeraho, agikorera abana batatu. Uriya mubyeyi naho bagiye kubyaza uriya mwana. Afite utwana tw'intahekana nawe yewe. Siko uriya mwana akose telefone yawe ko bakomeje gusoma nta mwana. Oya, no, yari iyanjye da. Wiye! Aragwaye. Oya, bayazanye? Byagenze bite? Ntaga Queen ntago aragera mu rugo? Ari inkuru nziza se sha, nimba byose bivanze. Queen koko kwatunaniye. Abaye iki se? Uriya umwana Abaye yagiye iki? Umwana yagiye mu gitondo. Sawa, ndaje nyafata. Sawa. Ese na n'ubu Queen ntabwo aratanga ajya gufasha mwene? Queen ni umwana, ni umwe Queen navugaga. Umwana yagiye mu gitondo, ambwira ko agiye gusura mugenzi we, ariko uko ari ahantu ari bunyure, ariko agatebuka kuko ntabwo aragenda mu bukwe amasaha. Ubwo bagiye kumukubera, ubwo bari kumukubera, ubwo nawe uri aho Umwana ngaho. wanjye ubwo ntibamubara. Wari uri kuganira abandi se? Ubwo nawe Yewe. Nawe bajya kujya kuganira mu Umwana wanjye si ubwo ntibamubaranguye. None se indi nkuru nziza numva ushobora kuba turi muri Ngo ya mafaranga ngo bayazanye. Rero yendi inzoga ndanayisiga kirayibika, turayinywa. Oya, yewe, umva yewe. Karame. Reka mbanze zikorera n'amafaranga. Iki? Hari amafaranga, hari udufaranga. Izi nzoga zibike. Hari amafaranga bazanye? Uri mu rugo. Buzibitse, turaje turebe ibyo ari byo. Ye, murabanguka se? Yewe, turatandukana. None se kandi yuko amara Oya, tuhumura. Yewe, yewe, yewe. Tugende. Tugende nyine kuri banki. Urangura n'akantu. Nyine ndakugura akantu, ibyo ushaka byose ndabigura. Aba ni bande? Aho ngaho. Aba ni bande? Aho ngaho. Akantu sinumva. Uri mu biki? Umwana wanjye gute? Ntabwo nari Mu mbizi. gitondo, ahubwo uno mukobwa Queen. baragamugabana n'umwe. Witonde. Ahubwo Queen. se bagiye Queen. kwimana? Queen. Ni uri hano. Queen. Undi mwana twamubwiye ngo agire agufashe akazi ko utagakoze. Queen. Eh? Umva nkubwire. Ubu nyine wiriwe kuva Ese mu utari gitondo. wambwiye ko abari Wiriwe kuva mu Queen. gitondo, hagarara hano. Uyu mugabo, hagarara, ariko hagarara. Nakwica, nakwica, buriya nakwica, nakwica agasuzuguro ibyana bye igihe. Njyewe nziza iki nyine? Umwana aragucitse, nanjye mbigendema ntabwo iki kigabo nawe aracyahagaze aha ngaha. Ayo ni amakosa yawe. Yanjye? Njyewe umwana namutumye. Umwana ugomba Ntabwo kumwicaza. twajyanye. Kuva mu Yebye gitondo. Namutumye. Kuva mu gitondo. Yameze Ubu amabere. rero Ndahagarara. ubwiza umuhano uvuye. Ubuhe, ubuhe? N'abanyina, n'abanyina. Kubera icyo ataba uwaseka ibibaye byose n'abana ba nyina, n'abanyina, n'abanyina, kubera icyo ataba wowe? Nzajya mbyuka njya kubahigira, mwangigira mwe nimurangiza None no se kwigisha uhiga abana. njye nahiga, uhiga njye nahiga, njye nicara. Ndahiga ibikeri. Utamfasha kurera abana. Tugende, tugende, tugende. Ujye umfasha kurera abana bawe kumwe ngo uburere se nzabutanga ndi jyenyine? Urambabaje cyane. Ndakubabaje se? Ninjye wamutumye. Urambabaje. None ninjye wamushakiye kiriya kigabo. Tujye ari amafaranga. Ahubwo kare kose iyo utabigenza gutya, uyu nanjye ukansa agenda gakeya, amafaranga urasanga.